nous lisons et nous envoyâmes Timothée, notre frère, ministre de Dieu, dans l'évangile de Christ, pour vous affermir et vous exhorter au sujet de votre foi, afin que personne ne soit ébranlé au milieu des tribulations présentes, car vous savez vous-même que nous sommes destinés à cela. Nous dirigeons cette parole que vous entendez et nous envoyâmes Timothée, notre frère, ministre de Dieu, dans l'évangile de Christ, pour vous affermir et vous exhorter au sujet de votre foi, afin que personne ne fût ébranlé au milieu des tribulations présentes, car vous savez vous-même que nous sommes destinés à cela. Et mtu akisikia, yani mtu akisikia kama hafahamu, kusikia hakuna faida. Yafaa tukisha kusikia na tufahamu, ili tujue tunakwenda wapi au tunafuata nini. Ili jambo kusikia na kufahamu lishimoa vele havine mu Giheburayo. Mbese kwihangana gusohoza uwuhe murimo? Aho niho ngiye kwinjira, maze buri wese areti mbese burya iyo umuntu abuze kwihangana ntashobora gukora uyu murimo. Ese uwo murimo uzanwa no kwihangana n'uwuhe? Ndashaka kubabwira rero, hari imirimo itatu izanwa no kwihangana, itazanwa nuko umuntu yeretswe, nuko ahanura, nuko yavuze mu ndimi nyinshi. Hari imirimo itatu itazanwa nuko umuntu yaraye mu butayu, nuko yasengeye mu mazi. Hari imirimo itatu rero. Umurimo wa mbere, haleluya, ndabasuje mu izina rya Yesu. Nitwa Iyakabumbye Etienne, kandi pastori umukuru w'itorero muri paruwasi ya Rundoyi, ikorera umurimo w'Imana mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Uburengerazuba. Ubundi mbere twari dufite paruwasi yitwa Gasovu, ariko impinduka aho ziziye paruwasi yacu isigaye yitwa Rundoyi. Nkaba ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu n'abana 6, kandi ndashima Imana ko iki turindiye mu buntu bwayo. Imana ihabwa icyubahiro. Uyu munsi wa none niyumvisemo ijambo ry'Imana iboneka mu rwandiko rwa Yakobo, igice cya mbere, umurongo wa 2 kugeza ku murongo wa 4. Yakobo igice ni cya mbere, umurongo ni wa 2 kugeza ku murongo wa 4. Handitswe ijambo ngo, bene data mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo nibibagerageza bitari bimwe. Umurongo wa 3, mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana. Umurongo wa 4, ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako, mubone gutungana rwose, mushyitse mutabuzeho na gato. Amen. Ijambo mfite umunsi wa none, intego yagiye avuga ngo tureke kwihangana gusohoze umurimo wako. Ndagira ngo mbere bindi byose mbanze nsenga Imana. Mwa Imana yacu, mu izina rya Yesu, ndagushimira ko mukunze ko mpagarara hangaha mvuga gukomera kwawe. Iri jambo nsomye nkeneye ko Umwuka wawe wera yanshorera akanshoboza kurisobanura, kugira ngo abanteze amatwi barusheho kumva icyo bashakaho. Mu izina rya Yesu, kandi uboneke uri uw'imbere, nje mboneke no gucishwa bugufi. Ikibazo kiboneka ari icyawe. Iri jambo nkeneye ko nabona kujya neza kwawe, kugira ngo imitima y'abaryumva n'abazaryumva izarusheho guhindurwa naryo, ikomezwe naryo. Nanjye ubwanjye urivuga, nkeneye Imana gukomezwa naryo. Cyo kicye mu kunyitaho, bana nanjye kuva ntangiye kugeza nsoje mbone kujya neza kwawe. Senze nizeye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ry'Imana twarisomye ryatubwiye ngo, bene data mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo nibibagerageza bitari bimwe. Mumenya yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana. Umurongo wa 4 ari wo mpagararaho cyane, ukavuga ngo, ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako, mubone uko mutungana rwose, mushyitse
mutabuzeho na gato. Haleluya. Burya kwihangana ni ingirakamaro. Imana ishimwe cyane. Yakobo arandika ati bene data, mumenye yuko cyangwa se mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo nibibagerageza bitari bimwe. Ijambo kugubwa gitumo bishatse kuvuga iki? Bikugubwa gitumo ni ikintu kikubaho utagitekerezaga kikaza kigutunguye. Urugero nk'imitingito imaze iminsi mu karere ka Rubavu ntabwo yari yateguje, twumvise gusa yaje ku buryo abantu nyine bahunze batari babyiteze. Nimugubwa gitumo uko niko umuntu ashobora kuba ari muzima nimugoroba mu gitondo bukacya yarwaye, uburwayi bukaba bumuguye gitumo. Niko umuntu ashobora kuba abana n'uwo bashakanye nuko akagubwa gitumo no kumva inkuru mbi ngo umugabo warapfuye cyangwa se umugore warapfuye. Ibyo birashoboka. Ezekiel niwe Imana yasanze gutyo. Ezekiel igice cya 24 umurongo wa 15 kugeza 19 amubwira ijambo ati mwana w'umuntu, dore icyo wahozagaho amaso, dore ngiye kukunyaga icyo wahozagaho amaso bigutunguye. Kugubwa gitumo, dore ngiye kukunyaga icyo wahozagaho amaso bigutunguye. Imana imubwiye gutyo rero ntabwo yaje kumenya ngo icyo wahozagaho amaso ni igiki, ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo bwarakeye asanga umugore we yapfuye. Ubwo rero kubera ko Imana yambwiye iti uramenye ntuboroge ahubwo nihe bucece, Imana yaramushoboje akora nk'uko ijambo ry'Imana ryamubwiye cyangwa se nk'uko Imana yamubwiye. Ndi ku ijambo kugubwa gitumo, ngo nimugubwa gitumo nibibagerageza bitari bimwe. Birashoboka ko rero abantu ba umujura yaza akakwiba utabi kuko ntihabwa ateguza. Kugubwa gitumo ni ikintu kikubayeho mbega utari ugitegereje utagikekaga ukumva kiragutunguye. Ushobora no kubesherwa bakagushyiraho ibyo utakoze rwose nabyo bikagutungura. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nubwo bimeze bityo mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu ariko kubatera kwihangana. Uriya murongo wa 4 ngo ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako. Amen. Ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Iri jambo uraryumva utewe unteze amatwi. Ese umurimo wo kwihangana ni uwuhe? Ko dusomye ngo ariko mureke kwihangana gusohoze umurimo wako. Haleluya. Uyu murimo uzanwa no kwihangana ni uwuhe? Nkunda kubwira abantu ntiburya ijambo rigira imbaraga ari uko habayeho kurisobanukirwa. Na Yesu yarabivuze muri Luka igice cya 24 umurongo wa 45 ngo maze kandi abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Hari ugusoma hakaba no gusobanukirwa. Amagambo rero tugomba kwitaho. Ubundi ijambo rigira imbaraga iyo habayeho kurisobanukirwa. Ijambo kumva iyo ritajyanye no gusobanukirwa kumva ntacyo kumara. Amagambo bita écouter et comprendre mu gifaransa, kumva no gusobanukirwa, or to hear and to understand mu cyongereza. Birasaba ko umuntu yumva akanasobanukirwa. Mu Giswahili ni ijambo bita ngo kusikia na kufahamu. Kusikia na kufahamu bigaragara ngo mtu akisikia, yani mtu akisikia kama hafahamu, kusikia hakuna faida. Yafaa tukisha kusikia na tufahamu ili tujue tunakwenda wapi au tunafuata nini. Ili jambo kusikia na kufahamu lishimoa vele havine mu Giheburayo, kumva no gusobanukirwa. Ili jambo uraryumvute. Ndashaka kubabwira bene data, ili jambo ngo ariko mureke kwihangana gusohoze umurimo wako. Mbese ili jambo waryumvise? Gusa rero nkuko nkunda kubabwira, iyo mpagaze imbere y'abantu umwanya munini cyane ntabwo wo kubahanga amaso kandi suko ntareba, ahubwo nuko Imana ariko yabishatse. Iyo maze kumva ijambo ry'intego umwuka w'Imana yishyize ku mutima ndarisoma. Nyuma yo kurisoma muri ngiye hagasigaramo undi murimo wo kugisha Uwiteka inama. Ntimana abantu mbwira cyangwa barusho kumva neza
basobanukirwe iri jambo ndisobanure nte, nongereho ngo iki. Muri icyo gihe ndi gusenga ntyo nibwo ubona mbumbitse amaso, nibwo ushobora kumva mvuze ni ku munsi n'uyu Imana yampishuriye gutya, buryo uko biba biri kuza biba biri ku mutima wanjye. Nibwo ushobora kumva mvuze ntidusoma aha ntarambuye Bibiliya, ntibigutangaze, ku Mana byose birashoboka. Gusa ni Imana yabyishakiye, nta ruhare nabigizemo, ni ubushake bw'Imana ihamagara. Kandi kuva ari Imana yabyishakiye, icyubahiro ni icyayo. Ndi ku ijambo ngo tureke kwihangana gusohoza umurimo wako. Yakobo ati bene data mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose, nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe. Hari ibyakuguye gitumo, hari ibyagutunguye biza bishaka ubugingo bwawe, ariko mureke ageze ku murongo wa 4 atariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako, kugira ngo mubone uko mutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. None ahari uyu murimo uzanwa no kwihangana n'uwuhe? Ko tubwiwe ngo bene data mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose, nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe. Umurongo wa 3 ngo mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana. Umurongo wa 4 ngo ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako. Haleluya. Mbese kwihangana gusohoza uwuhe murimo? Aho niho ngiye kwinjira, maze buri wese areti mbese burya iyo umuntu abuze kwihangana ntashobora gukora uyu murimo. Ese uwo murimo uzanwa no kwihangana n'uwuhe? Ndashaka kubabwira rero, hari imirimo 3 izanwa no kwihangana, itazanwa nuko umuntu yeretswe, nuko ahanura, nuko yavuze mu ndimi nyinshi. Hari imirimo 3 itazanwa nuko umuntu yaraye mu butayu, nuko yasengeye mu mazi. Hari imirimo 3 rero. Umurimo wa mbere uzanwa no kwihangana ni umurimo witwa gukiza ubugingo. Umurimo wa 2 ni umurimo witwa kwera imbuto. Umurimo wa 3 ni umurimo wo kugera ku byasezeranijwe. Haleluya. Ndagira ngo mbabwire rero, turasoma ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 21 umurongo wa 19. Handitswe iri jambo ryavuzwe n'umwami Yesu. Yarabanje kuvuga ibintu byinshi, avuga ibizabaho, avuga uburyo urukundo rwa benshi ruzakonja, uburyo ubwami buzatera ubundi bwami, ishyanga rigatera irindi shyanga. Ariko ageze ku murongo wa 19, ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 21 umurongo wa 19, aravuga ati nimwihangana muzakiza ubugingo bwanyu. Nimwihangana. Haleluya. Ati nimwihangana. Uwo ni wa murimo wa mbere navuze witwa gukiza ubugingo. Nimwihangana. Ntiyavuga ati wenda nimwe abapanekote, abagatulika, abadivantisi umunsi wa 7, ababatiste, oya, nimwihangana. Haleluya. Ati nimwihangana muzakiza ubugingo bwanyu. Ubwo bigaragara ngo batihangana, ubundi ikinyuranyo bita contraire mu Gifaransa, ikinyuranyo cyo kwica cyangwa se cyo gukiza ni ukwica. Ubwo nuvuga ngo nibatihangana bazica ubugingo bwabo, ariko nibihangana bazakiza ubugingo bwabo. Ufite amatwi yumva yumve iryo jambo raryumvise mwene data, ngo nimwihangana muzakiza ubugingo bwanyu. Ariko nihabura kwihangana, numva ngo abantu bazica ubugingo bwabo. Bishatse kuvuga iki rero? Ko mu nteze amatwi, Imana idufashe cyane. Numva ngo iyo umuntu abuze kwihangana, niba yashonje akabura kwihangana, aziba, azasambana, yica ubugingo bwe. Umuntu nabura kwihangana, birashoboka ko azabeshyerwa agasubira inyuma akica ubugingo bwe. Ariko naramuka agize kwihangana, turabwe ngo azakiza ubugingo bwe. Haleluya. Nizere kunteza amatwi. Yesu ati nimwihangana muzakiza ubugingo bwanyu. Ndagira ngo abanteza amatwi mbamenera ibanga, mu bigeragezo mufite nimubura kwihangana ubugingo buzapfa, ariko nimwihangana muzakiza ubugingo bwanyu. Birashoboka ko wenda ufite ikibazo cyo kubeshyerwa, bakwita umurozi utaroga, bagushyiraho ibyo utakoze, ariko wibuke ngo muri icyo kigeragezo ufite nutihangana
ubugingo buzapfa, ariko niwihangana uzakiza ubugingo bwawe. Birashoboka ko ufite ikigeragezo cyo gutinda kubaka urugo, uri umukobwa, abantu bati rwose uriya sazi iwabo n'imfubyi ntagira kirengera, ninde wamwifuza? Birumvikana, ariko niwihangana uzakiza ubugingo bwawe. Nyamara nutihangana uzica ubugingo bwawe. Kandi Imana igushoboze kunyumva neza. Iri jambo uraryumva neza ngo nimwihangana muzakiza ubugingo bwanyu. Nizere ko munteze amatwi ba Kristo mwe, ibigeragezo biza Satani intego aba afite ni ukwica ubugingo bwacu, ariko twihanganye ubugingo bwacu turabukiza. Haleluya. Ndibuka hari ku itariki 28 z'ukwezi kwa 9 2017, hakaba hari kuwa 4, nibwo nagiye muyerekwa. Muri iryo yerekwa nzakubwirwa ngo hari abantu bavuye mu makorare barabaririmbye ngo bitwaje ngo bageragejwe nabo baririmbana. Hari n'abasuye inyuma ngo batagitanga icyacumi ngo bitwaje ngo abaciye intege nabo babana mu itorero. Hari n'abandi bavuye mu buntu bw'Imana ngo bitwaje ko ababagerageje nyine ngo arabo babana mu itorero basengana. Ijwi ry'Imana rirambwira tuzambwirira itorero ngo uzana ibigusha azabona ishyano, ngo ariko nugushwa nabyo nawe azabona ishyano. Bigaragara ngo ibigusha byaje iyo bitugushije ubugingo bwacu buba bupfuye, ariko iyo bije bigasiga duhagaze neza ubugingo bwacu buba bubaye buzima. Imana igushoboze kunyumva neza. Hagara kigabo rero bityo ibyo bitero bya Satani ntibigasiga ubugingo bwawe bupfuye. Kubeshyerwa, gukena, gusonza, uburwayi, gutinda kubona akazi warize ukarangiza ntibigatuma ubugingo bwawe bupfa. Nirizere ko nteze amatwi. Gutinda kubona umugabo, gutinda kubona ibyo watanga ngo wubake urugo uri umusore ntibikakugushe ngo ubugingo bwawe bupfe. Nimwihangana muzakiza ubugingo bwanyu. Nizere ko mumaze kunyumva neza. Ngo babwire ngo uzana ibigusha azabona ishyano, ngo ariko nugushwa nabyo nawe azabona ishyano. Ubu hari abantu bihagararaho ngo ngengo cyakora kanaka ngo ubugingo bwanjye azabubazwa, newa nciye intege, nari nkunze korare, nari nkunze gusenga, ariko nyirakanaka ambera ikigeragezo. Uri aravuga icyo ngo ubugingo bwazabubazwa, wowe se bigende gute? Nyamara yaba ruhagaze neza muri icyo kigeragezo, uwo nyiri kukugerageza yari kuzabona ishyano, ariko wowe ugakiza ubugingo bwawe. Nimwihangana muzakiza ubugingo bwanyu. Nizere ko aho muhumbise. Ndashaka kuvuga ku yindi ngingo cyangwa se ku wundi murimo uzanwa no kwihangana, undi murimo witwa kwera imbuto. Amen. Ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Luka igice cya 8 umurongo wa 15, undi murimo uzanwa no kwihangana witwa kwera imbuto. Burya umuntu utihanganye ntabwo yera imbuto. Utihanganye agira umujinya, agatukana, akirwanirira kubera ko abuze kwihangana. Ariko iyo umuntu afite kwihangana ashobora kwera imbuto. Luka igice cya 8 umurongo wa 15 handitswe iri jambo ngo izo mu butaka bwiza, abo ni bumva ijambo bakaryemera cyangwa se bakarifata neza mu mitima inyuzwe myiza, bakera imbuto kubwo kwihangana. Ndasubiramo, izo mu butaka bwiza, abo ni bumva ijambo bakarifata neza mu mitima inyuzwe myiza, bakera imbuto kubwo kwihangana. Urumva neza? Ntabwo dusomye ngo bakera imbuto kubera amadini basengeramo, bakera imbuto kubwo kwihangana. Ntabwo bera imbuto kubera kwerekwa, kubera kuvuga mu ndimi nyinshi. Ntibera imbuto kubera ko ari abahanuzi, bera imbuto kubera kwihangana. Yesu natugendereye cyane. Cyama Imana ikama kwihangana, nanjye nkabasha kwera imbuto, nawe ikagwa kwihangana kabasha kwera imbuto. Iyo twihanganye dukiza ubugingo bwacu, kandi iyo twihanganye tubasha no kwera imbuto, kandi iyo tweza imbuto ijambo ry'Imana tubwira ngo dushobora guhesha Imana icyubahiro. Iyo usomye hariya muri Matayo gice cya 3 umurongo wa 8 usanga handitswe ijambo ngo nuko mugende mwera imbuto zikwiriye abihanye. Yohana umubatiza ni ijambo yabwiye ababatizwaga. Bibiliya tubwira ngo yarababwiraga
muri make bakata ibyaha byabo n'ibyo, ariko umwanzuro ngo arabwira ati nuko mwera imbuto zikwiriye abihanye. Kubera iki bashobora kwera imbuto? Kugira ngo bigende gute? Ntiyavuga ati wenda mujye muririmba gusa, mujye mukomera Imana amashyi gusa. Oya, ni mugerekeho no kwera imbuto zikwiriye abihanye. Bisobanuye ngo haboneke itandukaniro hagati yanyu n'abapagani. Nta kindi kizagaragaza ko dutandukanye n'abapagani uretse imbuto. Na Yesu yarabivuze muri Luka igice cya 6 umurongo wa 44, aravuga ati igiti cyose kimenyekanishwa n'imbuto zacyo. Mbega nta kindi, igiti cyose kimenyekanishwa n'imbuto zacyo. Niba ari umukristo amenyekanira ku mbuto, niba ari n'umupagani azamenyekanira ku byo akora, ariko igiti cyose kimenyekanishwa n'imbuto zacyo. Yesu aravuga nanone muri Matayo igice cya 7 umurongo wa 20, aravuga ati nuko muzabamenyera ku mbuto zabo. Nta handi rero bazatumenyera ni ku mbuto zacu, kandi ntitwakwera imbuto tutihangana, ibyo ntibishoboka. Ijambo ry'Imana ryabitweruriye, ryabitubwiye ngo izo mu butaka bwiza, abo nibo bumva ijambo bakarifata neza mu mitima inyuzwe myiza, bakera imbuto kubwo kwihangana. Yesu natugendere cyane. Mbese mwene data, urihangana cyangwa ntabwo wihangana? Aho ntuzira gato intege zigacika, aho ntihakoma gake ugasanga kamere irabyutse, aho ntiwabona ubuze kwihangana. Saba Imana imbuto yitwa kwihangana, kugira ngo bishoboka ibashe kuguhesha kwera imbuto, iguheshe no gukiza ubugingo bwawe. Nizere kunteza amatwi. Kwera imbuto rero impamvu ari ngombwa nuko iyo tweza imbuto duhesha Imana icyubahiro. Haleluya. Yohana ubutumwa bwiza igice cya 15 umurongo wa 8, Yesu arabivuga neza ko uyu muntu yeza imbuto ahesha Imana icyubahiro, aho yavuze ati ibyo nibyo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Iri jambo raryumva neza, ngo ibyo nibyo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi. Icyubahisha Imana ntabwo ari idini dusengeramo, ntabwo ari isabato si icyumweru. Igihesha Uwiteka icyubahiro nukwera imbuto. Iyo tweza imbuto nyinshi, Imana ihabwa icyubahiro. Kandi twasanze tudashobora kwera imbuto tutihangana. Ibyo ntibishoboka. Ntabwo twakwera imbuto tutihangana. Abantu badutuka tugashaka natwe kubatuka, abantu batwanga natwe tukabanga, tutihangana. Umuntu asonze ugasanga agambire gukora ibyaha, tutihangana ntidushobora kwera imbuto. Ariko turamutse twihanganye dushobora kwera imbuto, kandi twabonye ko tugomba no gukiza ubugingo bwacu kubera kwihangana. Nuko Yesu abwira abigishwa b'iri jambo n'abandi bose ati ibyo nibyo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Ntiyavuga ati nuko musengera hanaha, nuko muri mu Isirayeli, nuko musengera i Yerusalemu, nuko muri mu idini ni reka da. Ati cyubahisha Data nuko mwera imbuto nyinshi. Biblia y'Igiswahili bivuga neza ngo hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile muzavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Wakurikira ugasanga aravuga ngo hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile muzavyo sana, ngo kubw'ibyo Data arubahwa iyo mweze cyane, iyo mweze imbuto nyinshi cyane, Data arubahwa kandi namwe muzabigishwa banjye. Bigaragara ngo nitutera imbuto tuzaba abapantekote, nibyo abandi bazaba bagaturika, abandi baba Adventiste umunsi wa 7, ariko ntibazabigishwa ba Yesu. Batera imbuto. Abantu bazaba ababatista, abandi baba mu idini itandukanye, Abasilamu n'abandi, ariko ntibazaba bigishwa ba Yesu. Bateza imbuto. Tuzaba bigishwa ba Yesu, ngo ariko tweza imbuto nyinshi, kandi tuzahesha n'Imana icyubahiro kubera kwera imbuto. Uriya mwanditsi wa Biblia y'Igiswahili aravuga ati hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile muzavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Yani kusema kwa kuzaa matunda Bwana atapewa utukufu. Kwa kuzaa matunda Mungu atatukuzwa kwa ajili ya matunda yetu. Bila matunda Mungu hawezi pewa utukufu. Nafikia kwamba unanisikia, na bila matunda hatutakuwa wanafunzi wa Yesu.
tutakuwa washirika wa kila dhehebu, lakini hatutakuwa wanafunzi wa Bwana Yesu. Ndugu mpendwa, tafuta jinsi ya kuzaa matunda ili uwe mwanafunzi wa Yesu kweli. Usiwe mtu wa dhehebu tu, bali uwe mwanafunzi wa Kristo. Nafikia kwa mnanifuata, dada, mama, baba, nawasihi nyote, nami sibaki, ninawasihi sisi sote tutafute jinsi ya kuzaa matunda, na tutazaa matunda tukiwa na uvumilivu, yani tukiwa na saburi. Bila saburi hakuna matunda. Asante. Nuko rero turasabwa kwera imbuto nyinshi kugira ngo tubashe kuba abigishwa ba Yesu, kandi tubashe guhesha Imana icyubahiro. Iryo jambo raryumvize neza, Imana ikujye neza, mwe neza amatwi. Iri jambo ngo ibyo niyo byubahisha data. In English, the word of God says, by this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. Ngo kubw'ibyo data arubahwa. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. Brothers and sisters, remember that we will be disciples of Jesus by bearing of the fruit. Without bearing the fruit, we will not be disciples of Jesus our Lord. In Jesus' name, I believe that you follow me. Nizere ko unkurikiye cyane, uteza imbuto ntushobora kumwigishwa wa Yesu. Imana tugiye neza cyane. Umurimo wo kwihangana wingira kamaro witwa kwera imbuto urakenewe cyane. Naho niba nta kwihangana n'imbuto ntazo, nta kwihangana ubugingo bwa benshi buzapfa. Ni nayo mpamvu Pawulo yandikiye Abatesalonike, akimara kubona ko Abatesalonike bamaze kwakira agakiza, arabandikira Abatesalonike igice cya 3 umurongo wa 2 ndetse n'uwa 3, abwira ijambo ati nuko dutuma Timoteyo mwene data, dutuma Timoteyo mwene data. Amen. Mubwiriza butumwa bwiza bwa Kristo ngo kugira ngo abari we ubakomeza no kubahugura kubyo kwizera kwanyu, kugira ngo hatagira umuntu muri mwe unyeganyezwa, hatagira umuntu muri mwe mbega ubura kwihangana, hatagira umuntu muri mwe unyeganyezwa n'aya makuba, ati kuko ubwanyu muzi yuko icyo twashyiriweho. Iryo jambo nuko dutuma Timoteyo mwene data, umubwiriza butumwa bwiza bwa Kristo, ngo abari we ubakomeza no kubahugura kubyo kwizera kwanyu. Amen. Kubyo kwizera kwanyu, kugira ngo hatagira umuntu muri mwe unyeganyezwa, hatagira umuntu muri mwe unyeganyezwa n'aya makuba. None bigatuma adahesha Imana icyubahiro. Amakuba yamugushije, inzara yamuteye guhemuka, ubukene bwamugushije, ese wenda intambara yamuteye kwicana nk'abandi, yinjiye mu gusahura nk'abandi, yinjiye mu gushinja abanyibinyoma nk'abandi. Yesu nadufashe cyane. Nuko dutuma Timoteyo mwene data, umubwiriza butumwa bwiza bwa Kristo, ngo kugira ngo abakomeze, kugira ngo abakomeze. Bibiliya y'Igiswahili kabivuga neza ngo tukamutuma Timoteyo ndugu yetu na mtumishi wa Mungu. Ngo nuko dutuma Timoteyo mwene data. No mu Kinyarwanda niko biri, ngo nuko dutuma Timoteyo mwene data, umukozi w'Imana wo kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo, ngo abari ubakomeza no kubahugura kubyo kwizera kwanyu, kugira ngo ku murongo wa 3 ngo kugira ngo atagira umuntu muri mwe unyeganyezwa n'aya makuba, kuko ubwanyu muzi uko icyo twashyiriweho. Haleluya. Timoteyo urabyumva neza ngo baramutuma, nuko kubera ko birashobora ko Pawulo yari yamaze kumenya ko itorero ry'Itesalonike ryugarijwe n'ibigeragezo. Arareba ati kandi nibatihangana ubugingo bwabo buzapfa, nkuko twayibonye. Nibatihangana bazatukisha Imana mu cyimbo cyo kuyihesha icyubahiro. Nuko ngo atuma Timoteyo, nkuko tubisomye, ngo nuko dutuma Timoteyo mwene data, umukozi w'Imana wo kubwiriza ubutumwa bwiza, ngo abari ubakomeza. Bibiliya y'Igiswahili nyine kabivuga neza ngo tukamutuma Timoteyo ndugu yetu na mtumishi wa Mungu katika injili ya Kristo, ili kuwafanya ninyi imara, ili kuwafanya ninyi imara
katika habari ya imani yenu, ili kuwafanya ninyi imara kwa habari ya imani yenu, mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Ili joto hili tukamtuma Timotheo ndugu yetu na mtumishi wa Mungu katika injili ya Kristo, ili kuwafanya ninyi imara na kuwafariji kwa habari ya imani yenu. Ura mwangu wa 3 mu Giswahili ngo mstari wa 3, mtu asifadhaishwe na dhiki hizi. Watagira ngo mucibwe indege n'izi ngorane cyangwa n'iyi mibabaro, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Ndugu mpendwa, Bwana nataka usifadhaishwe na dhiki unayoipata duniani, usifadhaishwe na umasikini, usifadhaishwe na kukosa mume kama wewe ni dada, usifadhaishwe na kukosa mke kama wewe ni yatima. Simama imara ili upate kumheshimisha Mungu aliyekuumba. Asante kwa maana unifuata. Ili jambo ngo dutuma Timotheo mwene data umukozi w'Imana. Paulo arabati kandi hatabayo kubafasha kubunganira abenshi basubira inyuma ubugingo bugapfa. Nuko ngo batuma Timotheo ngo tubisomye ngo aragenda ngo aje kubahugura. Haleluya. Ili jambo ngo kugira ngo abakomeze ili kuwafanya ninyi imara, mtu asifadhaishwe. Yusomye mu Giswahili ili kuwafanya ninyi imara ngo kugira ngo abahamishe hamwe, abakomeze bahamishe hamwe, mudateshuka mugatukisha izina ry'Imana ubugingo bwanyu bugapfa. En langue française, nous lisons nous envoyâmes Timothée, notre frère, ministre de Dieu dans l'évangile de Christ, pour vous affermir et vous exhorter au sujet de votre foi, afin que personne ne soit ébranlé au milieu des tribulations présentes, car vous savez vous-même que nous sommes destinés à cela. Nous dirigeons cette parole que vous entendez, et nous envoyons Timothée, notre frère, ministre de Dieu dans l'évangile de Christ, pour vous affermir et vous exhorter au sujet de votre foi, afin que personne ne fût ébranlé au milieu des tribulations présentes, car vous savez vous-même que nous sommes destinés à cela. Nous, comme mu France, ngo dutuma Timotheo mwene data ngo akaba n'igisonga cy'Imana, ministre de Dieu. Dutuma Timotheo mwene data ngo akaba n'igisonga cy'Imana, ngo akaba n'umukozi w'Imana ubwiriza ubutumwa bwiza, ngo pour vous affermir, kugira ngo abahamishe hamwe cyangwa se abakomeze. Nibyo abakomeze, mtu asifadhaishwe, afin que personne ne fût ébranlé au milieu des tribulations présentes. Hatagira umuntu n'umwe unyeganyezwa n'ibyo tubona n'imibabaro iriho muri iki gihe. Imana igushoboze kunyumva neza. Imana irashaka ko ibyo ubona bitaguhungabanya bikagutesha inzira. Nuramuka uhagaze utyo uzakiza ubugingo bwawe kandi uzahesha n'Imana icyubahiro. Si ibyo gusa, uzabasha no kugera ku byasezeranijwe, kuko mu kanya ndaza kuhagera. Nabwiye ko ari imirimo 3 izanwa no kwihangana. Umurimo wa mbere ni ugukiza ubugingo bwacu, umurimo wa kabiri ni ukwera imbuto, wa gatatu rero haleluya ni ukugera ku byasezeranijwe bitewe no kwihangana. Aho niho ndaza gusozereza, ariko ubu ndacyari ku ijambo kwera imbuto kuzanwa no kwihangana. Nuko Paulo arabati kandi abatesalonike baramutse badakomeye bagwa aho guhesha Imana icyubahiro bagatukisha Imana, ati kandi ubugingo bwabo bwapfa. Imana itugendere cyane. Nanjye nshobora kuba mpagaze ahangaha ntanga message ngira ngo abo Satani hagiye kwicira ubugingo, abereka ko nta kundi byagenda uretse kwirwanirira. Ndagira ngo bongere basaba Imana imbaraga bahagare kigabo. Yobu yaravuze ijambo ryiza mu gitabo cya Yobu gice cya 10 umurongo wa 12. Aravuga ati wampaye ubugingo ungirira n'imbabazi, ati kungenderera kwawe niko kwandemye umutima. Burya ni nkaho yavuze ati nanjye naragombaga kugwa, nuko Imana yangendereye insubizamo intege. Nanjye ubugingo bwa bwarapfuye, ariko Imana ingendereye inde mu mutima. Haleluya. Biranashoboka ko nawe
Imana yakugendera inciyemo inyuze muri njye ikankoresha kugira ngo nawe ubashe guhagarara kigabo, ubugingo bwawe bwe gupfa, ubashe kwera imbuto, ubashe gukiza ubugingo bwawe, ubashe no guhesha Imana icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Nuko iri jambo ryumvise mwene data, mushiki wanjye waryumvise, ngo nuko dutuma Timoteyo mwene data, umukozi w'Imana wo kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo, ngo abe ari we ubakomeza no kubahugura ku byo kwizera kwanyu. Wa murongo wa 3 ngo kugira ngo hatagira umuntu muri mwe, umuntu muri twe nanjye ntasigaye, hatagira umuntu muri twe unyeganyezwa n'aya makuba. Amakuba yari ari icyo gihe ntabwo nzi ngo nayahe, ariko twebwe turebe igihe cyacu, mbese nibihe bibazo bitwugarije turebe, ariko Imana idushoboze tutanyeganyezwa n'ibyo tubona. Inzangano zibaho zikaba zatunyeganyeza, zikaba zatuma benshi bateshuka. Mwibuke bwa butumwa maze kubabwira bwahishutse kuri 28 z'ukwa 9 2017, ari kuwa 4, ngo mbabwire ngo abantu bitwaza ngo bagushijwe nabo baririmbana no basengana, bagushijwe nabo bana mu itorero, ngo mbabwire ngo uzana ibigusha azabona ishyano, ngo ariko nugushwa nabyo nawe azabona ishyano. Bityo rero mwene data, nuramuka wemeye kugushwa na mwene so, wibuke ko mwembe muzabona ishyano, ariko nuhagarara kigabo. Haleluya. Mbego ugahagarara nka Pawulo wavuze ijambo ryiza, aho Pawulo yavuze mu Bafilipi igice cya mbere umurongo wa 12. Abafilipi, urwandiko Pawulo ari cy'Abafilipi igice cya mbere umurongo wa 12 na 13, aho yavuze ati bene data, ndashaka ko mumenya yuko ibyambayeho bitabereye ubutumwa bwiza inkomyi, ngo ahubwo byabushyize imbere, kuko byamenyekanye no mu basirikare barinda Kaisari bose no mu bandi bose yuko ari kubwa Yesu naboshywe. Bene data, ndashaka ko mumenya yuko ibyambayeho, ibyamubayeho ntabwo byabereye ubutumwa bwiza inkomyi. Ni nkaho yavuze ati ntabwo byishe ubugingo bwanjye, ibyambayeho ntabwo byangushije, ahubwo byatumye ndushaho kugira imbaraga. Ati bene data, ndashaka ko mumenya yuko ibyambayeho bitabereye ubutumwa bwiza inkomyi, ngo ahubwo byabushyize imbere, kuko byamenyekanye no mu basirikare barinda Kaisari bose no mu bandi bose ko ari kubwa Yesu naboshywe. Urabyumva neza? Wowe se byakubayeho byasize uhagaze ute? Pawulo avuga irindi jambo ryiza cyane kugira ngo turusheho kumva imbaraga zo kwihangana. Avuga irindi jambo aho mu rwandiko rwa 2 yandikiye Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 16, avuga ijambo ryiza cyane. Aravuga ati mwiburana ryanjye rya mbere, muri ibyo byamubayeho nyine, mwiburana ryanjye rya mbere nta wampagarikiye, atabwo bose barampanye, bigaragara ngo bose barantereranye, harimo nabo babanaga mu murimo nabo basenganaga, ariko ngo bose baramutereranye, ngo bose barampanye. Maze agiye kubyitwaramo neza ati ntibakabibarweho, nubwo bantereranye ntibakabibarweho. Ubwo aho ngaho aranesheje, arihanganye, bitumye atitura inabi ngo abacireho iteka, Imana izabakubite oya, ntibakabibarweho. Iyo ni imbuto yo kwihangana bimushoboje. Imana igwe kunyumva neza. Wewe witwaza ngo ni kana kangushije kandi tubana mu itorero, wewe witwaza ngo ni nyirakana ko atumye nsubira inyuma kandi twabanaga muri korari, wumvise uko Pawulo avuze ati mwiburana ryanjye rya mbere nta wampagarikiye, ahubwo bose barampanye. Ariko yanzuye ngo iki? Ati ntibakabibarweho. Haleluya. Ntibakabibarweho. Bigaragara ngo rero Imana idufashe cyane aho tugira umutima nk'uwo, bityo bitume duhagarara kigabo mu bigeragezo duhura nabyo. Mwibuke ko intego yanjye iravuga ngo tureke kwihangana gusohoza umurimo wako, kandi twibuke ijambo twasomye ry'intego mu rwandiko rwa Yakobo igice cya mbere umurongo wa 2 kugeza 4. Uriya murongo wa 2 ngo bene data, mwemere ko hari ibyishimo rwose nimugubwa gitumo nibibagerageza bitari bimwe,
umurongo wa gatatu, mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana. Umurongo wa kane, ariko mureke kwihangana gusoza umurimo wako, mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Haleluya. Mbese mushiki wanjye mwene turanyumva neza? Nimugubwa gitumo, ndibuka hari ku itariki 21 ijambo kugubwa gitumo twasanze ari uguhura n'ikibazo utari witeze utakekaga kikaza kigutunguye. Hari ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu 2003, hari kwa gatanu, nkuko nababwiye ko nanditse igitabo kirimo amateka yanjye, kikabamo n'ubutumwa butandukanye, n'iryo yerekwa narishyizemo. Abo kizageraho muzajye mukurikirana, muzumva n'ibyo ntaravuga muri uyu mwanya ndimo. Hari kuri 21 z'ukwezi kwa gatatu 2003, cyo cyari kwa gatanu, njya mwiyerekwa nza kubona umukozi w'Imana, mbona marayika amuhaye isuka. Amaze kumuhereza isuka aramubwira ati ngwino nkwereke aho umpingira. Yaramujyanye amwereka aho ahinga, atangira guhinga n'ishyaka ryinshi cyane. Harahingamo nafite ubushake, ariko mu gihe ari guhinga cyane nagiye kubona mbona ahantu akubise isuka mu murima, mbona havumbutse inzoka. Ivyo ni bya bindi biza gitumo nyine, bya bindi bitugwa gitumo. Atangira guhinga ntago yarazi ko haraboneka mu inzoka, mbona havumbutse inzoka. Inzoka ivumbutsemo, umuhinzi wari guhinga mbona agize umujinya, mu yindi mvugo abura kwihangana. Agize umujinya afata yasuka n'umujinya abayituye hasi arayijugunya. Agiye kuvuga ngo asikiwe, nguno murima ni mubi uri mu inzoka. Avuze atyo, wari wamuhaye isuka yarababaye cyane. Yaramuhamagaye numva muri ryo yerekwa, aramubaza ati nta soni kujugunya isuka hasi ngo nuko ubonye inzoka mu murima? Amubaza ikibazo ati none ko isuka uyitaye hari icyo biratwara inzoka kubera kutayisuka? Icyo ni ikibazo nawe ubazwa. Mbese gusubira inyuma kwawe hajyo byatwara Satani? Imana irakubaza wowe unteze amatwi, ese kuva muri korari Satani yabihomberamo cyangwa yabyungukiramo? Ese kureka umurimo w'Imana wahamagariwe urumva Satani yabahombye? N'iki Imana ikubaza? Maze muri iryo yerekwa aramubwira numva ati kandi ukoze ikindi cyaha, ututse umurima ngo ni mubi kubera kuri mu inzoka. Ati umurima si wo mubi ahubwo ikibi ni inzoka. Imana itugendere cyane. Bene data munteze amatwi, nimubona ibiba mu murima biswane mu madini atandukanye, kona hari ibiba mu itorero bitakunejeje, ntabwo itorero ari ryo ribi, ahubwo ibyo biririmo nibyo bibi. Ariko umurima wo ni umurima. Imana ishkoze kunyumva neza. Itorero ryo ni itorero. Ngo abantu bajya kugwa ngo buno ngo itorero ryacu ngo ryajemo ibintu, ngo hajemo ibiniri, ngo washaka rivamo, washaka yakwicarira, ngo uzababwire ngo itorero nta kibazo, itorero si ryo ribugu kibi ni inzoka. Ni iki Imana ishaka? Abangira ngo nkurikire cyane, mwene data unteze amatwi, iyi message yubaka ubugingo bwawe, igushoboze guhagarara kigabo, igushoboze gukomera, wibukira ijambo ngo ariko mureke kwihangana gusoza umurimo wako, mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Nizere ko muri kunyumva neza. Maze muri ryo yerekwa ndabwirwa ngo nzabwire abakozi b'Imana ngo kujugunya isuka hasi ni inyungu y'inzoka, ngo ariko ni igihombo cy'Imana. Nzababwire ngo kujugunya isuka hasi ni inyungu y'inzoka, ngo ariko ni igihombo cy'Imana. Ni nayo mpamvu twasomye rya jambo Pawulo ngo atuma Timoteyo, tumaze kubisoma mu kanya mu Batesalonike, aho twasomye ngo nuko dutuma Timoteyo mwene data, umukozi w'Imana wo kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo, ngo abari bubakomeza no kubahugura kubyo kwizera kwanyu, ngo abari bubakomeza, mbega ngo abakomeza hatagira batamasuka, hatagira imihamagarikama bitwaje ibyo bari guhura nabyo. Maze wa murongo wa gatatu ngo kugira ngo hatagira umuntu muri mwe unyeganyezwa n'aya makuba, kuko ubwanyu muzi yuko aricyo twashyiriweho.
iryo jambo uraryumva neza. Bibiliya y'icyongereza ikarivuga neza ngo, and Saint Timothy, our brother and the minister of God and our fellow laborer in the gospel of Christ, to establish you and encourage you concerning your faith, that no one should be shaken by these afflictions. For you yourselves know that you are appointed to this. Nuko iryo jambo, and Saint Timothy, our brother and the minister of God and our fellow laborer in the gospel of Christ, to establish you and encourage you concerning your faith, that no one should be shaken by these afflictions. For you yourselves know that we are appointed to this. Nuko risobanuye ngo, dutuma Timoteyo mwene data ngo akaba n'igisonga cy'Imana. And Saint Timothy, our brother and the minister of God, dutuma Timoteyo mwene data ngo akaba n'igisonga cy'Imana. Ngo none ngo impamvu kugira ngo abakomeze, to establish you and encourage you concerning your faith, that no one should be shaken by these afflictions. Ngo dutuma Timoteyo mwene data akaba n'igisonga cy'Imana, ngo ariko kugira ngo abakomeze cyangwa abahamishe hamwe, abashingisha intege, hatagira umuntu muri mwebwe uhungabana, ucibwa intege n'ibyo ari kubona. Imana iguye kunyumva neza. Hagara neza, yaguhaye isuka, yagushinze umurimo, yagutoranije. Nibona utaye isuka bizayibabaza cyane. Nta nubwo uzayibwira ngo nabonye inzoka niyo mpamvu naguye. Ntabwo uzayibwira ati impamvu naretse umurimo w'Imana nabonye inzoka mu murima. Ntibishoboka. Ngo mbese kujugunya isuka hasi hari icyo biratwara inzoka? Narabwiye nkuko mbabwiye ngo kujugunya isuka hasi ni inyungu y'inzoka, ariko ni igihombo cy'Imana. Bityo rero turasabwa guhirimbanira gushakira Imana inyungu aho kungura inzoka. Kandi twibuke ngo umurima si uw'inzoka, umurima ni uw'Imana. Umurima ni uw'Imana, si uw'inzoka. Bityo rero amasuka tuyakomeze, ahubwo inzoka nibona irushywa n'ubusa ive mu murima, ariko amasuka tuyakomeze dukore. Kandi ufite amatwi mva yumve. Icyakora muri iryo yekwa mbwirwa ikindi kintu gikomeye. Ndabwirwa ngo iyi nzoka yabonye ko iyo ibonetse mu murima, yabonye ko wari ufite isuka yita, none ngo yafashe umwanzuro wo kwigaragaza cyane kugira ngo abatamasuka babe benshi. Inzoka ngo yarebye iti, iyo mbonetse mu murima wari ufite isuka arayita, ati ungaragaye cyane noneho abatamasuka baba benshi. Kandi ufite amatwi mva yumve. Bene data, guta isuka ni uguha imbaraga inzoka, ariko gukomeza isuka ni uguca intege inzoka. Amen. Guta isuka ni uguha imbaraga inzoka, nyamara gukomeza isuka ni uguca intege inzoka. Uwiteka abaye kunyumva neza. Ndajya mbabwire, mugaragu w'Imana Yohana, Yesu yavugiye muri we mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 2 umurongo wa 24 na 25. Ndashaka gutanga message kuba gifite amasuka ariko bendaga kuyata kubera ibyo babona, kubera inzoka mu murima. Ndashaka gutanga message kuba gifite amasuka. Ibyahishuwe igice cya 2 umurongo wa 24 kugeza 25 handitswe iri jambo ngo, ariko mwebwe mwese abasigaye bituwatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo abandi bitubwira, nibwo bwiru bwa Satani. Ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira. Umva neza. Haleluya. Yesu aravuga ati, mwebwe abasigaye, ndavuga abasigaye batarata amasuka. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo, ariko mwebwe mwese abasigaye bituwatira, abasigaye b'Kigali batarata amasuka, basigaye b'Uburengerazuba, Iburasirazuba, Amajyepfo batarata amasuka, Amajyaruguru, abasigaye bo hirya no hino ku isi, message bose irabareba. Abasigaye bituwatira, niko Yesu yavuze. Bituwatira rero birasobanuye ngo, bishaka kuvuga ngo benshi bari baraguye, barinje mu busambanyi, mu kurya intonorano, nuko ariko hari abari basigaye. Maze
Imana igiye gukoresha Yohana ntiyavugira muri ngo abasigaye nimureba ahandi mujya mushinga andi madini, reka data ati mwebwe abasigaye bituhatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo abandi bitubwiro, nibwo bwiru bwa Satani. Ati ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu ko mukomeza iyo mufite. Haleluya. Kubera iki? Mwisi nta hantu uzasanga iyo nzoka itaba. Mu murima wose uzajyamo, nshaka kuvuga ngo mu idini yayo yose uzajyamo, iyo nzoka uzayibonayo. Ikitonderwa, umuhinzi yatangiye guhinga nta nzoka abona, yavumbutse ari guhinga. Birashaka kuvuga iki? Inzoka ntugire ngo ahandi uzayikubona, ntabwo uzayibona mu murimo w'ahandi, uzayibona mu murimo uhingamo. Nizere ko nteze amatwi. Bigaragara niba uri muri korari, iyo nzoka niho uzayibona. Niba uri umudiyakoni, muri ubwo budiyakoni iyo nzoka niho uzayibona. Niba uri pastori, mu gipastori iyo nzoka uzayibonamo. Aho uzaba uri hose iyo nzoka uzayibona. Icyo usabwa kandi komeza icyo ufite. Haleluya. Ngo nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira. Iyo ni message Imana yampaye muri 2003 nko mbabwiye, kuri 21 z'ukwezi kwa gatatu 2003 ariko wa gatanu. Ufite amatwi mva yumve. Hanyuma ndajya nkubwindi jambo uzubahiriza, kuko mukanya ndarangiza. Message yanjye ava ngo tureke kwihangana gusoza umurimo wako. Ubwo nsigaje umurimo witwa kugera ku byasezeranijwe, tugasenga Imana. Ariko hari jambo nshaka kubanza gusoma hariya mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Yeremiya igice cya 27 umurongo wa 18. Yeremiya igice cya 27 umurongo wa 18 handitswe iri jambo ngo naho rero niba ari abahanuzi kandi n'ijambo ry'Uwiteka rikaba riri kumwe nabo, nibinginga Uwiteka Nyiringabo kugira ngo ibikoreshwa byasigaye mu nzu y'Uwiteka. Ubwo niba abandi batarata amasuka, nyumva neza. Naho rero niba ari abahanuzi kandi ijambo ry'Uwiteka rikaba riri kumwe nabo, nibinginga Uwiteka Nyiringabo kugira ngo ibikoreshwa byasigaye mu nzu y'Uwiteka no mu nzu y'umwami w'Uyuda ni Yerusalemu bye kujyanwa i Babuloni. Haleluya. Ngira ngo ubwo buhanuzi kubwumva neza. Niba ari abahanuzi bisobanura ni mu mwuka barimo ari umwuka wera. Niba agakiza bakira ari agakiza, niba atari ukwishushanya, niba ari abahanuzi nyabahanuzi, ijambo ry'Uwiteka rikaba riri kumwe nabo, ngo nibinginga Uwiteka Nyiringabo. Bigaragara ngo iyi nzoka irashaka ko n'ibikoresho byasigaye nabyo bigenda. Iyi nzoka irashaka ko n'abagifite amasuka bayata. Yesu nadufashe cyane. None Uwiteka avuga ngo twebwe abasigaye tumwinginge adufashe niba turi mu bikoreshwa byasigaye mu nzu y'Uwiteka, ngo no mu nzu y'umwami w'Uyuda ni Yerusalemu. Twinginga Imana ibikoresho byasigaye bikiri mu mwanya Imana ishaka. Abatarata amasuka ngo bajye mu businzi, bajye mu busambanyi, bajye mu bugambanyi. Abatarata amasuka bajye mu nzangano. Abo ngabo Uwiteka aravuga ngo abo ngabo nibakomeza iyo bafite kugeza aho Yesu azazira. Kandi binginga Imana ngo ibyo bikoresho nabyo bitajyanwa i Babuloni, nabo bataba nk'abandi bose. Mwumvise ko Imana yambwiye ngo iriya nzoka ngo yabonye ko iyigaragaye mu murima ngo abafite amasuka bayata, none ngo yahisemo kujya yigaragaza cyane kugira ngo nundi wari ufite isuka wari usiganye n'abayite, nibwo muzajya mukumva mwumve nakanaka twari tuzi gutya nawakoze ibi ngibi. Nibwo inzoka iragaragaye mu murima nyine. Na nyirakanaka twari tuzi nk'umuhanuzi w'imbere, nakanaka twari tuzi ko ari ukijijwe, byagenze gutya byagenze gutya. Ni inzoka rero kugaragara mu murima ngo abafite amasuka bayate. Bamwe bajya gucika intege ngo yewe ngo ari kanaka waguye, we ngo n'abandi bashatse bakwicarira. Uramenye Imana igushoboze gukomera
ntabwo uzi ko Kalebu yavuze ijambo ryiza hariya mu gitabo cya Yosuwa igice cya 14 umurongo wa 8. Uzi ko Kalebu yavuze aravuga ngo bene data twajyanye, bene data twajyanye. Ntabwo avuze ngo abapagani twasanze mu nzira, ngo bene data twajyanye bahisha imitima abantu ubwoba, ati njyeweho nomatanye n'Imana yanjye rwose. Haleluya. Ntabwo avuze njyeweho nanjye nacitse intege kubera ko babaye gutyo. Oya da, bene data twajyanye bahisha imitima y'abantu ubwoba, ati njyeweho nomatanye n'Uwiteka Imana yanjye rwose. Maze wasoma ku murongo wa 14 aho muri Yosuwa igice cya 14 umurongo wa 14 wajya gusoma ugasanga kwihangana koko kutugeza ku byasezeranijwe. Haleluya. Ku murongo wa 14 ngo nuko ngo kare ngo Heburoni haba gakondo, ngo niyo cyatumye Heburoni haba gakondo ya Kalebu mwene Yefune umukenizi na bugingo nubu, kuko yomatanye n'Uwiteka Imana y'Isirayeli. Haleluya. Kuko atacitse intege, kwihangana kutugeza ku byasezeranijwe, ngo nicyo cyatumye Heburoni haba gakondo ya Kalebu. Ntabwo ari uko yari umwisirayeli, si uko yari ubwoko bunubu, si uko yari umuzungu, ahubwo cyabiteye nuko Kalebu ataciwe intege n'abagenzi be ngo akore nk'uko abandi bakora, ngo asubire inyuma, ahubwo yomatanye n'Imana. Imana itugendere cyane. Ibyasezeranijwe biri imbere yacu, ariko tuzabiheshwa no kwihangana, tuzabigeshwa no kwihangana, tuzabigezwaho no kwihangana. Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa 36, umurimo wa 3 uzanwa no kwihangana ari wo witwa kugera ku byasezeranijwe. Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa 36 handitswe iri jambo ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Haleluya. Kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Nta kindi cyakugeza ku byasezeranijwe keretse kwihangana, kandi iyo umaze kwihangana nibwo ukora iby'Imana ishaka. Iyo umuntu abuze kwihangana akora iby'Imana yanga. Urugero, niba umuntu yapfaka yakabura kwihangana, ubwo nyine azasambana, bigaragara ngo akora iby'Imana yanga. Niba umuntu atinze kubona umugabo azishingira, azaba umugore wa kabiri, akora iby'Imana yanga kuko yabuze kwihangana. Niba umuntu abuze kwihangana ashonje aziba, azasambana kubera ko abuze kwihangana. Niba umuntu abuze kwihangana kuko bamubeshye azagwa, akora ibyo yari yararetse, nuko ubwo bigaragara ngo akoze iby'Imana yanga. Ariko nyuma yo kwihangana tuzakora iby'Imana ishaka. Nitumara gukora iby'Imana ishaka bizaduhesha kugera ku byasezeranijwe. Imana ibafasha abanteze amatwi ubutumwa bwiza mubwiteho, ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Nkuko njya mbivuga, umuntu amenya uko ari none ariko ntamenye uko azaba ari ejo. Imana idufashe cyane. Nagiye mwiyerekwa ku itariki 12, iryo yerekwa ndashaka kurivuga ngana ku mwanzuro kuri 12 z'ukwezi kwa 8 2002, 12 z'ukwa 8 2002, hari ku wa mbere njya mwiyerekwa. Muri iryo yerekwa nzakona umuntu w'umukozi w'Imana ufite umuhamagaro, ariko ubwo namwitegerezaga uwo mukozi w'Imana mbona imbere ye hari umusozi muremure uhagaze muremure cyane. Wa mukozi w'Imana ubwo yarebaga uko umusozi ureshya, mbona umusozi waye nk'umuca intege, aribaza tese uyu musozi ndawuzamukane. Aza kwigira inama ati uyu musozi ngiye kugenda nunamye kugira ngo ntarebe uburebure bwawo ukanca intege, ndazamuka nunamye. Ati noneho ndubura amaso nkurangije. Ubwo yubitse umutwe mureba, arazamuka mwitegereza, ageze hagati umutima uramushuka agira ngo umusozi warangiye. Yubura amaso arebye asanga umusozi uracyazamuka cyangwa uracyaterera. Mwari muzi ko hari igihe umuntu ashukwa n'umutima we ukamubwira ko agiye gutabarwa
kandi wenda hasigaye n'umwaka, hasigaye n'imyaka 10 kugira ngo atabarwe, ariko akibwira ko atabarwa ku cyumweru, ko mu cyumweru ko abatabawe, nuko kandi icyo cyumweru gishize ntatabarwe, nibwo acika intege. Yesu nadufasha. Hari ubwo umuntu yebwira ngo uku kwezi ntigushira Imana itanyiyeretse, naho Imana yifite umugambi wo kuzakwiyereka hashize imyaka 2, wowe utimenya irandengera atashira ameza naya, naho hacyari gishya. Mwene data, mureke kwihangana gusoza umurimo wako. Mwumvise ijambo dusomye ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Wa muntu yubuye amaso abonye umusozi ugikomeje kuzamuka, ati ubuse ndakora iki ko nari nzi kurangiye? Arongera abateka nongeye n'ubika umutwe, noneho ndubura amaso nkurangije. Arongera arunama arazamuka, nanone aza kwibwira ko umusozi urangiye kandi ugihari. Mu kubura amaso asanga umusozi aracyahari. Yo, abonye umusozi ugihari, yigira inama yo gutambika cyangwa se gucyama. Aracyama atambika. Uko gutambika bisobanuye kwiyorohereza. Aratambika, ariko ubwo yatambikaga mbona hirya yari kwerekera, mbona hari imbwa yasamye imutegereje. Iyo mbwa bashiki banjye bene data bagabo bagore, iyo mbwa iri hirya mu gitambika, ndababwire ngo ni umutego waba imisozi yananiye, ni umutego wababuze kwihangana. Kandi ufite amatwi yumva yumve. Maze mu gihe yatambika agasatira iriya mbwa, ijwi ry'Imana rirampamagara, rirambwira riti genda ungarurire uriya mukozi. Imana idufashe cyane. Ubu mpagaze aha, hari abo nshaka kugarura binyuze mu butumwa Imana yampaye, kandi abumvira ijwi ry'Imana bakagaruka, Imana irabagarukira nayo. Abari basatire kwegera iriya mbwa, nibagaruka Uwiteka biramushimisha. Imana igufashe cyane mwene data unteze amatwi. Mushiki wanyu urukunyumva, wibuke umurimo wa mbere witwa gukiza ubugingo, ngo nimwihangana muzakiza ubugingo bwanyu. Ubwo nubura kwihangana ugatambika, ubugingo burapfa. Imana igwe kunyumva neza. Maze ijwi ry'Imana ngo ati ngarurira mukozi. Ndagenda, igihe ndi kugenda mwegera, ijwi ry'Imana rirambwira iti uwo mukozi umubwire ngo igisubizo cy'uwo musozi si ugutambika, ngo ahubwo ni ugukomeza ukazamuka. Icyakora ugahanga amaso, Imana yemeye ko uwo musozi ubaho. Haleluya. Ngo mubwire ngo igisubizo cy'uwo musozi si ukutambika, ahubwo ni ugukomeza kuzamuka. Icyakora ugahanga amaso, Imana yemeye ko uwo musozi ubaho. Bigaragara ngo ibitubaho byose Imana iba yabyemeye. Umuntu aba imfubyi kubera ko Imana yabyemeye, agapfakara kubera ko Imana yabyemeye. Umuntu ashobora gutinda kubyara kubera ko Imana yabyemeye. Umuntu agatwanda zikavamo kuko Imana yabyemeye, kubera ko urugi yakinze nta urukingura, n'urwo yakinguye nta urukinga kandi. Amen. Imana idufashe cyane. Ubwo rero niba Imana yemeye ko uwo musozi ubaho, yihanga amaso. Nizavuga iti uyu munsi kubyara upfusha ndabihagaritse, nizavuga iti uhereye none ubugumba mbukuyeho. Haleluya. Nizavuga iti guhera uyu munsi wa none ngiye kukwereka ko ndi Imana ishobora byose, kandi ufite amatwi yumva yumve. Ngo mubwire ngo igisubizo cy'uwo musozi si ugutambika, ngo ahubwo ni ugukomeza ukazamuka. Ariko ugahanga amaso, Imana yashinye ko uwo musozi ubaho. Ufite amatwi yumva yumve. Mbese urabyumvise neza? Nuko nzakubwirwa ngo hari abo Satani ari guca intege, ngo akabwira ko rwose noneho ngo bikomeye. Ugasanga umuntu ari kuvuga ngo nageragezwa ariko none birarenze. Yemwe nta n'uwageragezwa ngo ageze ahanjye. Iyo umuntu ajya gutambika yumva ari ugeragezwa kuruta abandi. Imbwa nayo iti ndagushaka ngaho utambika. Imana itugendere cyane. Nuko ngo bajya kuvuga ngo cyakora ngewe ndabona bindenze, ndabona rwose nta kundi byagenda, ubuse
ndamutse ntaguye burundu ariko korari nkayivamo nibura nkareba ko nakoroherwa ko mbona intambara zimaze kumbana nyinshi. Nuko yambwira mu gitambika nayo ati ngaho va muri korare no gusambana ntuzamara kabiri dasambanye. Imana idufashe cyane. Abandi ngo mbese ko rwose ko nta Imana itaba ko intambara zimbanye nyinshi ngiye nsengera iwanjye ngasiba kunywa inzoga ngasiba gusambana ikibazo ni ikihe? Yesu nakugenderere. Imbwira mu gitambika nawe ati oroshya gusa banzu ureke kujya aho abandi bari, ureke gusengana n'abandi, urebe ko no gusambana uzatinda gusambana, urebe ko no kunywa inzoga bizatinda. Uranyumva neza? Niwe ufite amatwi yumva wumvise uko Yesu yabwiye itorero ry'Ituatira abari basigaye batarata amasuka. Yababwiye ngo iki? Ngo ariko mwebwe mwese abasigaye b'Ituatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo abandi bitubwira, niwe bwira rwa Satani. Ati nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira. Ntabwo yabwiye ati mwitandukanye n'abo bantu murebaho mwigira, reka da, mwebwe gusa mukomeze mubane n'abandi ariko mukomeze ibyo mufite. Haleluya. Mugeze aho isazazira. Uwiteka dufashe cyane. Nizere ko ubutumwa bwumvise. Niba umaze kunyumva rero saba Imana imbaraga iguye gukomeza kuzamuka. Soma ijambo ry'Imana mu Migani igice cya 15 umurongo wa 24 urasanga handitswe iri jambo. Imigani igice cya 15 umurongo wa 24 handitswe iri jambo ngo ku munyabwenge inzira y'ubugingo irazamuka. Ingingo itambika ntabwo imanuka. Inzira y'ubugingo irazamuka kugira ngo ave kuzimu mu bapfuye. Inzira y'ubugingo irazamuka. Ntabwo inzira y'ubugingo imanuka, ntabwo itambika, irazamuka. Nubona wibasiwe nawe utakekaga uzamye ngo inzira y'ubugingo iri kuzamuka, kandi komeza uzamuke uhanga amaso Imana gusa. Haleluya. Imana niramuka ikomeje kuyitumbira izakurengera. Wari uzi ko imisozi kandi iratandukanye, buri wese agira umusozi birumvikana. No gutinda kubona umugabo ni umusozi, no gutinda kubona umugore ni umusozi, no gupfaka rukiri muto ni umusozi, no kubesherwa no kwangwa ni umusozi, ubukene ni umusozi, no kwiga ukarangiza amashuri ukabura akazi ni umusozi. Ariko wibuke ngo Imana yakinguye ntawe kinga. Yihanga amaso ko nikingura ntawe uzakinga. Kandi ufite amatwi mba yumve. Mbese unteze amatwi? Wari uzi ko ushobora kuzamuka umusozi Imana ikavuga iti uyu musozi wo kubesherwa bakwita umurozi utaroga, uyu musozi wo gushyirwaho ibyo utakoze uzamuka imyaka 2023 niba uzaba utaratambika nzakurengera, nzagukuraho igisebo. Nyamara ushobora gutambika kugira ngo nibugiye kutaba ahubwo ukaba ugiye kuruha birenze nuko waruhaga. Yesu uzifuza kwiyahura, komeza uzamuke, hanga amaso itarenganya, izakurenganura. Uzi ko ushobora kuzamuka umusozi wo gusekwa ngo usazi wanyu nta mugabo, bakwita nyogokuru. Imana iti nyamara barakwita nyogokuru muri uku kwezi kwa 5 turi kurangiza, nyamara mu kwa 10 muri uyu mwaka 2021 niba uzaba utaratambika, utarishingira, utarajya kuraguza ngo barakuzinze, ukiri mu nzira Imana ishaka, Imana iti nzakingura ijuru. Abantu batangare bati wa mukobwa Imana iramwibutse. Haleluya. Hahirwa Imana izaza gutabara igasanga bakizamuka bataratambika, aho bagira amahirwe. Uzi ko ushobora kwibaza uti ndarya iki uyu munsi wa none? Kuwa mbere kuri 31 z'ukwa 5 ukabwirwa ukaburara, kuwa 2 kuwa 3 ukaburara, kuwa 4 nyamara kuwa 5 waba utaratambika Imana igakingura ijuru neza. Abantu bagatangara bati uyu ni nyirakanaka, twari tuzi ko ari nyakwigendera, naho Imana yaje kugutabara isangura cyazamuka ntihari watambika. Wari uzi ko ushaka kubatese nzaba hehe? Inzu yo kubamo nzayibona nte? Imana iti humura ndi Imana ishobora byose. Cyakora urabanza uzamuke umwaka 2022 mu kwa 5 ninsanga utaratambika, nzakwiyereka uburyo budasanzwe, nzaguhinza abantu bumirwe,
gerageza kubenje ndiko kubwira wibukira ijambo twasomye mu Baheburayo ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Haleluya. Naho niba utihanganye ntuzagera ku byasezeranijwe. Mfite amatwi yumva yumve nkuko nkunda kubivuga, umuntu amenye uko ari none ariko ntamye uko azaba ejo. Nazamutse imisozi myinshi ntarondora uyu mwanya kuko nabaye imfubyi maze ukwezi kumwe mvutse, ubwo natangiranye n'umusozi nduruhinja, ariko ndashima Imana so imfubyi yabanye nanjye. Gusa nkibuka ngeze mu myaka igera mu 10 nabaga kwa marume yarambwiraga ati uyu munsi urahinga hano, nurangiza ugiye gutashya inkwi uze kuragira n'ihene, ati ugiye no kuvoma. Iyo mirimo uko ari ne nkayikora yarandishyaga nibyo, ariko nari mfite umusozi mubi witwa inzara. Mu misozi nabonye mibi cyane, umusozi nabonye mubi n'umusozi witwa inzara. Nubwo hari igihe natashyaga inkwi marume akazinkubitisha aho kunshima akazi nkaba namuzaniye n'inkoni zo kunkubita, ariko nta musozi mubi nabonye nk'inzara. Marume yabonaga ibyo kujya bigiye gushya akareba hantuma kugira ngo nze gusanga barangije kurya. Naza ngasanga barangije kurya, yajya kumbwira ati ntugire ikibazo ngurari aho ngo n'abandi bana ntibahaze ngo uzaburya nejo. Byajya nejo bikaba gutyo, nejo undi bikaba gutyo, ariko kubera ko nari muto iyo numvaga inzara igiye kunyica najyaga mu kijumbure aho bakuye ibijumba ngatoragura inkondo z'ibijumba ngahekenya. Iyo umuntu adatambitse amateka arahinduka. Amen. Ahubwo akaba igihe nagiye kubagara ibishyimbo bya marume, inzara ajya kunyica ngasoroma imishogoro mibisi ngahekenya. Bene data munteze amatwi, ndagira ngo mbare mu mutima mbabwire ko batazatambika hari ugutabarwa kw'Imana izatwiyereka, batazatambika bazagera ku byasezeranijwe. Mfite amatwi yumva yumve. Maze ubwo rero nabaye aho muri ubwo buzima bubi gutyo ntarondoye ndakokoka nibyo. Ngeze mu myaka nka 11 nyogokuru byara mama yaje kundeba arababara cyane, aravuga ati ese umwana yananiwe gupfa ari uruhinja none agiye gupfa kuze. Marume agiye kumusuza ati natwe byaratiyobeye, ati uyu mwana ko asangira n'abandi bana ariko akananuka, ati natwe byaratiyobeye. Nyogokuru byara mama baranjyana rero aramubwira ati reka mujyane nje kureba indwara imwishe. Nuko yaranjyanye ngo agiye kureba indwara inyishe. Nanjye ngenda ndashima Imana, nari narabuze nuko nabatizwa. Hashize nk'imyaka 3 ndabatizwa. Nabatijwe muri 75 mfite imyaka 14. Maze kubatizwa ntabwo Satani yahwemye kunyirukaho. Ba marume bari 5 wetse ko buno bose bamaze kwitaba Imana. Uwo nari insigaranye yitavye Imana mu kwezi kwa 3 k'uyu mwaka 2021. Ubwo rero niko Imana yabyemeye, ariko batashye nyine cyangwa se bapfuye nubwo wenda batagize amahirwe yo kwihana, ariko bapfuye noneho umwiryane cyangwa se kutumvikana byaravuyeho, ahubwo babona n'akamaro kanje. Ndashima Imana ko yandinze kubitura inabi. Ndashima Imana ko yanshoboje kuberera imbuto nkabereka ko ibyo bakoze atari bo ubwo ko ari Satani. Icyo nacyo nagiheshejwe no kwihangana ariko nahawe n'Imana ko ntawe ubyishoboza. Pawulo ati nshobozwa byose na Kristo umpimbaraga. Nuko cyo nshatse kubabwira nyine ba marume bari 5 icyo gihe bati umwana arakomeza gukura azatwaka iminani none yakwiye gupfa. Ba marume bafata imipanga n'inkoni baraza ngo baje kunyica kubera ko sogokuru byara mama yari yarapfuye kera, nta nuwo nabonyeho. Nyogokuru byara mama babonye arambwira ati umva rero aho kugira ngo banyokurume bakwicira mu maso yanjye, reba wenda ujya kwihakirwa wenda uzagweyo ariko utaguye mu maso yanjye. Narirutse banyirukaho ariko ntibanshyikira. Nza kugera ku mugezi ugabanya umurenge wacu n'undi, muri nge hazamo igitekerezo nanone kitari cyiza. Numva nifuje kwiyahura, ariko umutima urankomanga ngo kwiyahura ni icyaha. Ndaba ntiyaba kwiyahura atari icyaha none mba niyahuye, none kwiyahura ni icyaha. Nari mfite imyaka 16 nagiye gushaka umpakwa mbaho mu buzima bubi ntajya kurondora.
gusa ngeze mu myaka 20 nsimbutse byinshi, nabanaga n'umugabo ufite abagore 2 n'umuhungu wubatse urugo, bari abagore uko ari 2 n'umukazana wabo wa 3, bakajya abantu magutyashya inkwi. Umwe ati yakabumbye ugomba kunzanira umutwaro w'inkwi, undi ati nanjye ugomba kunzanira umutwaro w'inkwi, umukazana wabo ati nanjye ugomba kunzanira umutwaro w'inkwi. Urumva wa musozi nyine uracyazamuka. Nuko nkajya gutyashya inkwi, imitwaro yamara kuba 3, umwe nkawushyira umugore umwe, undi nkawushyira undi mugore, undi nkawushyira umukazana wabo. Ibyo kujya byajya gushya, bati cyakabumbye nta wagishobora, ikintu kirya ibiryo abantu 5 bariye, bati nta wabivamo. Numva ngize ikibazo, nkarariraho navunitse ntyo, ndibaza nese Mana, kera nkiri muto ko nari ntunzwe no guhekenya imishogoro mibisi n'inkondo z'ibijumba, none ubu ko nkuze ndabahone, numva ni ikibazo. Ariko nza kwigira inama, ngiye kubwira ababyeyi tubana baje bampa isuka, nje njya kuguriza abantu, ngiye kubahingira. Nuwo nzaje njya guhingira, akazana ibyo kujya saa 6, tuzajya tubisangira, abari byo ndarira. Nibwo naje kubabwira ndashaka ko mwampa isuka, nkajya njya kuguriza abantu benshi, nabo bazajya baza kunyishyura ari benshi, ntimaze duhinge ahantu hagaragara. Mbabwiye gutyo bumva ni inyungu zabo, ariko nanjye cyari igisubizo cyanjye. Isuka barayimpa, maze nabangiye guhingira umuntu, yazana ibyo kujya saa 6, twita uruhembo mu gace k'iwacu. Noneho tukasangira urwo ruhembo, ntimana ishimwe nibi ndararira. Nahingira umuntu 4, ntuzanyishyure rimwe, uwo mpingiye 3 ni nawe uzaze rimwe, uwo mpingiye 2 nawe uzaze rimwe. Ariko intego nari mfite ikaba yari ngo wendi imibyizi ndi kubaharira izagituma banyitaho, kandi koko banyitagaho, inzara ajya kunyica bakandwanaho. Ubwo buzima nabubayemo, bari barampaye ikirago cyo kuryamaho n'umwenda wo kwiyorosa, babikura ku gitanda, ngiye kuryama nsanga ni ibiti gusa. Ariko bitewe n'imiruho nari narize kuboha ibirago ndi mutoya, bwacye njya gushaka ubwatsi bw'ubukangaga, ndabuzana. Abakobwa bankubise amaso sukunseka we, ibyo gusekwa ntacyo byari bimbwiye. Mugona ndi kuzamuka umusozi wanjye, nabwe nti buri wese agira uwe musozi, uwo wari umusozi wanjye. Maze ntangira kuboha ikirago, hayanda kibaho ndi kuririmba indirimbo ya 16 mu gushimisha, ngo aba Yesu bishimira izina rye ryiza, ribamara imibabaro rikabatinyura. Ikirago ndakiboha, ikirago ndacyuzuza, kimaze kuzura nkagenda kiryamaho uruhande rumwe nkagikuba, urundi nkarwiyorosa. Ngeze aho ndabari nta munsi ntarushye, nireka mboye n'ikirago cya 2, ntangira kukiboha. Nkigejeje hagati, ijwi ry'Imana rirampamagara, ya Mana se w'imfubyi, reba uko ziri kuzamuka imisozi. Burya nahicyeraga imishogoro mibisi iri kundeba, najyaga mu kijumbure gutoragwa inkondo iri kundeba, ariko biti nudatambika nzakwiyereka. Maze nibwo yambwiye mwiyerekwa, numva ijwi ry'Imana rirampamagaye, rirambwira ati Stefano, ngo nubwo utagira kirengera, nubwo uri imfubyi, ariko ni wihangana. Ni nkaho ryavuze ngo nudatambika, ngo ariko ni wihangana, igihe kizagera nzaguha umufasha ugukwiriye. Uwo mufasha arabwirwaga ni umugore. Muri iryo yerekwa nti Mana, nti nuko umugore uzampa atazemera ko njya mwita mama, ntiyaba ari kuzabyemera, nari kuzagenda mwita mama. Mbivugishwa n'imiruho nari mfite, ndashima Imana yambaye hafi. Ndajya nkubwire mushiki wanjye mwene data nteza amatwi, iyo umuntu atatambitse amateka arahinduka. Reba Yesaya 49 umurongo wa 23, reba Imana ikorera abazamutse imisozi badatambitse, baticira inzira, batirwaniriye. Umuhanuzi Yesaya igice cya 49 umurongo wa 23 handitswe iri jambo ngo abami bazakubera abaso bakurera. Esayi chapitre 49 verset 23. Iryo jambo Yesaya, Isaiah chapter 49 verse 23. Iryo jambo Yesaya 49 umurongo wa 23. Iryo jambo ngo
abami bazakubera abaso bakurera, n'abamikazi bazakorera nyoko bakonsa, bazagupfukamira bubame hasi barigate umukungugu wo ku birenge byawe, nawe uzaherako umenye ko ndi Uwiteka, abantegereza ntibazakorwa n'isoni. Amen. Mbega ni nkaho ubu buhanuzi bwa Yesaya bwavuze ngo batazatambika bagakomeza bakazamuka bandindiriye ntibazakorwa n'isoni. Haleluya. Nuko ngo abami bazakubera abaso bakurera, n'abamikazi bazakubera nyoko bakonsa, bazagupfukamira bubame hasi barigate umukungugu wo ku birenge byawe, nawe uzahera kumenya ko ndi Uwiteka, abantegereza ntibazakorwa n'isoni. Iryo jambo uraryumva ute rero? Bibiliya y'Igifaransa ikarivuga neza ngo des rois seront nourricieux et leurs princes se nourrissent, ils se prosterneront, ils se prosterneront devant toi, la face contre terre, et ils lécheront la poussière de tes pieds, et tu sauras que je suis l'Éternel, et que ceux qui espèrent à moi ne seront pas confus. Nuko iri jambo ngo abami bazakora baso mu Gifaransa bazakora so kugaburira, des rois seront nourricieux et leurs princes se nourrissent, ils se prosterneront devant toi la face contre terre, et ils lécheront la poussière de tes pieds, et tu sauras que je suis l'Éternel, et que ceux qui espèrent à moi ne seront pas confus. Abami bazakora so kugaburira ngo n'abagore babo bakubere banyakwa kugaburira, niko mu Gifaransa bisobanuye. Mbega bigaragara ngo mu Kinyarwanda bavuze ngo bazakora baso bakurera, abagore babakorera nyoko bakonsa, nibyo niko mu Gifaransa banditse, nako mu Kinyarwanda niko bavuze, ariko mu Gifaransa ngo bazakora baso bakugaburira, n'abagore bakorera nyoko bakugaburira. Haleluya. Waruzi kudatambitse Imana yategeka runaka utakuzi, ikibazo cyakagikemura. Waruzi kudatambitse utavuye mu gakiza, udasubiye inyuma, isuku utayitaye. Waruzi ko Imana yategeka nyirakanaka utakuzi itigira neza iriyandushye, ariko wabikorerwa ari uko ukomeje kuzamuka udatambitse. Bibiliya y'Icyongereza nayo ikabivuga neza ngo iryo jambo Imana imaze kurimishurira nasanze byarabwiwe imfubyi yari imeze nkanjye, kuko ijambo ngo abami bazakubera abaso bakurera bisobanura nuko utagira so, ariko nzategeka abami bakubera baso bakurera. Ntugira nyoko, ariko nzategeka abamikazi bakubera ba nyoko bakonsa. Bibiliya y'Icyongereza ikarivuga neza ngo kings shall be before their fathers, and their queens, your nothing mothers, they shall bow down to you with their faces to the earth, and they lick up the dust of your feet. Then you will know that I am the Lord, for they shall not be ashamed to wait for me. Nuko bisobanura ngo abami koko bazakora baso bakurera, abagore babo bakorera nyoko bakurera cyangwa se bakonsa, bazagupfukamira, they shall bow down to you, bazubarara hasi imbere yawe. Uzabikorerwa n'udatambika, naho nutambika ntuzaba ukibonye ibyasezeranijwe. Icyitonderwa, iri sezerano ry'umufasha narihawe muri 81, ariko ryasohoye muri 95, bimaze imyaka 14. None mfite umufasha n'abana 6. Iyo mvuye mu ivugabutumwa nkabona nsohoreye mu rugo rwitwa rwanjye, njya nibuka imishogoro mibisi nahekenye, nkibuka inkondo z'ibijumba nahekenye. Yewe hari n'igihe bari batanze uburenganzira ngo iyakabunje ntagira kirengera, uzashaka ajya yikubitira. N'abanicaranye n'abandi bana, nkumva umuntu yankubise ikibando, ngo erega baravuze ngo tuye twikubitira nta kibazo. Abagore bakaza kuntera ibice by'amatafari, ariko ndashima Imana se w'imfubyi yabanye nanjye, ikandinda ubugingo, ikandinda mu nzara nahuye nayo, sinicwe n'inzara, kugira ngo nzavuge gukomera kwayo.
nifurije abanteze amatwi mwese gukomera maze tukareka kwihangana kugasoza umurimo wako. Haleluya. Tugiye gusenga Imana. Gusa mbere yuko dusenga mbabwire ngo Imana yarandengeye nivyo mu misozi nazamutse itandukanye ntarondora, ariko ndashima Imana ko yanshoboje nyine kuyizamuka, ariko ndacyari mwisi kandi imisozi iracyahari. Ubwo birasaba ko nkomeza gusaba Imana imbaraga, kuko Satani wampigaga icyo gihe n'uyu munsi ntiyapfuye, ariko yaneshereje. Nayo nkomeje guhanga amaso. Nawe kandi ndakugira inama ngo nawe uhanga amaso iyo Mana. Munyuti ni Imana se w'imfubyi. Mwanditsi wa Zaburi ya 68 umurongo wa 5 niwe wanditse n'uwa 6, icyakora n'uwa 6 n'uwa 7 muri Bibiliya za kino gihe yaravuze ngo Imana iri mu buturo bwayo bwera, ni se w'imfubyi, ni umucamanza urengera abapfakazi. Arakomeza ati Imana ibesha mu mazu abatagira shinge na rugero, ibohora imbohe ikazakugubwa neza, ariko abagome ikabaha gutura mu gihugu gikakaye. Ni se w'imfubyi. Bibiliya gisweka ngo baba wa mayatima na muamuzi wa wajane ni Mungu katika kauli yake takatifu. Washyira mu Kinyarwanda usanga ngo se w'imfubyi akaba n'umucamanza ukemura ibibazo by'abapfakazi. Ni Imana irahera hayo. Baba wa mayatima na muamuzi wa wajane ni Mungu katika kauli yake takatifu. Yani kusema kwamba atakaye kuwa baba yako katika uyatima wako si kitu kingine bali ni Mungu, yani baba wetu aliye mbinguni. Ujua kwamba chakula chako na mavazi vitatoka kwa baba yako, yani Mungu, kama vile tumekwisha kusikia. Hiyo shamo se w'imfubyi akaba n'umucamanza urengera abapfakazi, uni Imana irahera hayo. Bibiliya y'Icyongereza ngo a father of fatherless and a defender of widows is God in his holy habitation. Ngo se w'imfubyi, a father of fatherless and a defender of widows is God in his holy habitation. Se w'imfubyi kandi akaba n'umutabazi urengera abapfakazi, ni Imana iri mu buturo bwayo bwera. Bityo rero Imana ibafasha abanteze amatwi duhanga amaso yaturemye, yemeye ko ubura bawe, ubura wawe cyangwa ubura umubyeyi wawe, ubura umugabo wawe, ubura so na nyoko, yihanga amaso izamenya no kuzabaho. Imana ibafashe cyane. Ndarangije rero dusenga Imana. Haleluya. Senga Imana idushoboze kwihangana kugira ngo dukize ubugingo bwacu, idushoboze kwihangana kugira ngo tubashe kwera imbuto, idushoboze kwihangana kugira ngo tubashe gukora ibyo Imana ishaka kandi tuzagere ku byasezeranijwe. Mbese wanyumvise? Urumva hari icyo Imana yakora mu mutima wawe? Uri mu bataye amasuka bitwaje ya nzoka mu murima? Uri mu basubiye inyuma bitwaje ngo barageragejwe? Ndagusaba ko wagarukira Imana hakiri kare. Hari ijambo niyumvisemo mbere yuko dusenga Imana, ryo muhanuzi Yeremiya 31 umurongo wa 18 wa 19. Yeremiya, umuhanuzi Yeremiya igice cya 31 umurongo wa 18 na 19. Niryo jambo nyawo ndangirizeho, aho ubuhanuzi bwurukiye muri Yeremiya. Uwiteka avugira muri waravugira ijambo aterega numvise Efurayimu yiganyira, wabuze kwihangana gira amaganya. Aterega numvise Efurayimu yiganyira. Nawe ushobora kwishyira mu kintu cya Efurayimu. Nawe Imana ishobora kuba yarakumvise wiganyira, wabuze kwihangana, umutima waje arajaye, uri kwifuza kwiyahura. Erega numvise Efurayimu yiganyira, ati warampanye
mpanwa nk'ikimasa kitamenyere guhingishwa, ungarure mbone kugaruka kuko Uwiteka Imana yanjye. Ungarure mbone kugaruka. Aha naho uyu murongo wa 18 urimo imvugo z'abantu babiri. Harimo imvugo y'Imana, hakabamo n'imvugo ya Efurayimu. Numva ngo Imana yabwiye Efurayimu iti narakumvise wiganyira. Efurayimu nawe ati ungarure mbone kugaruka. Ndabyemera nagiye kure. Ungarure mbone kugaruka. Ntabwo nihagazeho. Ndabyemera naratambitse ariko ungarure. Haleluya. Burya nta kintu cyiza nko kubwirwa ukemera kuva ku izima. Muririmbyi araririmba ati yambwiye ko ndi umunyabyaha ndihana. Ndizera arankiza. Iyo atihana rero no kwikizwa ntiyari gukizwa. Hanyuma Efurayimu atungarure mbone kugaruka kuko Uwiteka Imana yanjye. Murongo wa 19 Efurayimu avuga ijambo ryiza cyane. Murongo wa 19 ati nukuri namaze guhindurwa ndihana. Namaze no kwigishwa nikubita ku matako. Ati naramwaye nkorwa n'isoni kuko nari mfite umugabo w'ubusore bwanjye. Imana itugendere cyane. Ijambo rikuru cyane ati nukuri namaze guhindurwa ndihana. Nawe nyuma yo kumva ubutumwa wawe wihanye, waba ugiye gufata ya suka wataye, waba ugiye kugaruka ku musozi wawe. Imana igushoboze kunyumva neza. Waba uri umubyeyi, uri umugabo, uri umusore, umukobwa, ubutumwa n'ubwawe. Tuya gusenga Imana. Abamaze guhinduka bafashe umwanzuro wo kwihana. Imana ibashoboze kwihana. Nkuko nababwiye, isi turimo twese, nanjye ndimo, yanzamukije imisozi myinshi, ariko isi turimo imisozi iracyari imisozi. Ndacyasaba imbaraga unange igihe nshigaje kubaho. Nzakimare nzamuka ntatambitse. Nzakimare ndi mu mwanya Imana ishaka. Nawe niko nkwifurije ngo igihe ushigaje kubaho, wowe wari utaratambika ariko isi urimo irashaka kutambika. Saba Imana kugira ngo igihe ushigaje kubaho uzakimare nibundi uri kuzamuka. Kandi isuku ufite ntukayite. Nubwo inzoka zaba nyinshi mu murima, wibuke ku murima w'Imana. Dusenga Imana. Mana data twese oraho. Mu izina rya Yesu ndagushimira ubutumwa bwiza ukunze ko buvugwa. Tanga imbaraga ku bazabwumva bose. Amasuka waduhaye tukajuguye twitwaje inzoka tubona mu murima. Nyamuneka Satani ntago twifuje ko yabona inyungu ku bwacu, ahubwo agomba guhomba. Wowe ukabona inyungu ku bwacu ko ni waturemye, kandi umurima n'uwawe. Sani ngwitoro ryawe mu izina rya Yesu. Dushoboze rero ibigeragezo twahuye nabyo byagiye biza gitumo, utugiye neza ntibizadukure mu buntu bwawe. Fasha ababyeyi banteze amatwi, imfubyi n'abapfakazi, bamenye ko ari uzamenye ibibakwiriye. Wewe wakunze ku musozi ubaho, ugakunda ko imfubyi, ugakunda ko abandi bapfakara. Ni nawe uzamenya ngo bazabaho bate, bazarya iki, bazambara iki. Ni uzamenya ngo ese abana baziga bate. Byose urabishoboye, isi n'ubuziye n'ibyawe. Gusa ubashoboze kuguhanga amaso. Ita kuri buri wese. Abagabo babonye inzoka mu murima bakifuza guta amasuka, bagaruye nk'uko wagaruye Efurayimu, nawe akavuga ati nukuri namaze guhindurwa ndihana. Ndagushimiye ko mu izina rya Yesu uzabikora ababyifuza bose. Urakoze bana natwe, nuko dushoboze kureka kwihangana gusoza umurimo wako. Udushoboze gukiza ubugingo bwacu biturutse ku kwihangana. Twera imbuto zikwiriye abihanye biturutse ku kwihangana, kandi tubashe guhesha icyubahiro. Udushoboze kandi kwihangana, tubashe gukora ibyo ushaka bizatugeze ku byasezeranijwe. Ndagushimira ko wumvise bana natwe nk'uko ushaka. Ubyifuje wese mwifuje gukomezwa nawe. Senze nizeye mu izina rya Yesu. Amen.